Muraho bakristu ba Glory to God Temple aho muri hose kwisi, ndabasuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, kandi mbamenyesha ko mbakumbuye cyane. Ndabasuje, ndabahobeye kuko hashize iminsi myinshi tutabonana. Ubu tugiye gutangiza ivugabutumwa rishya dukoresheje uburyo bw'ikoranabuhanga bwa internet, aho tuzajya tuhuzwa n'ibiganiro bya Glory to God Temple TV. Izaba ifite gahunda zitandukanye, aho muzajya muhura n'abavugabutumwa batandukanye. Abo bavugabutumwa bavuga mu Cyongereza, mu Gifaransa, mu Kinyarwanda no mu Giswahili no mu zindi ndimi zishoboka. Ariko ubu ngubu tugiye gutangira tuvuga mu Kinyarwanda, kuko Ikinyarwanda arirwo rurimi ruduhuza twese Abanyarwanda. Rero twari tubakumbuye, kandi Imana yacu niyo yashyizeho n'ikoranabuhanga, kuko ubwenge buturuka ku Mana. Ibyo turo dukoresha ibi byuma ni Imana yabikoze, n'ababikoze ni Imana yabahaye ubwenge. Rero tugomba gukoresha ubwenge kugira ngo nituhe umwanzi Shetani icyuho, kuko we yifuza ko tugumuku nituzije tuganira ijambo ry'Imana. Ariko ubu turashaka kumukoza isoni tuvuga ijambo ry'Imana, turisangira, turebana, kandi tutegereje niba hari ikibazo mufite mu nyigisho muzajya mutwandikira kuri telefone, mutuhamagara kuri telefone 0788308944. Iyo ni telefone yanjye, ushobora kumamagaraho ukambaza icyo utumvise neza, ukabona ubusobanuro ku nyigisho zikurikiyeho. Reka rero tudatinze tuvuge ku bintu bijyanye n'umurimo. Itangiriro igice cya 2 umurongo wa 15 kugeza ku murongo wa 16. Uwiteka Imana ijyana wa muntu imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni, ngo ahingire ibirimwo anabirinde. Uwiteka Imana iramutegeka iti, ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka. Tegeka kwa 2 igice cya 8 umurongo wa 17 kugeza kuri 18. Ndavuga riti, uzirinde we kwibwira uti, imbaraga zanjye n'amaboko yanjye nibyo byamesheje ubutunzi. Ahubwo uzibuke Uwiteka Imana yawe, kuko ariyo iguha imbaraga zikuronkesha ubutunzi, kugira ngo ikomeze isezerano yasezeranije indahiro n'abasekuruza bacu, nk'uko ibikomeza muri iki gihe. Ngoma za mbere igice cya 29 umurongo wa 10 kugeza kuri 12. Riravuga ati, nicyo cyatumye Dawudi ashimira Uwiteka imbere y'iteraniro ryose, aravuga ati, Uwiteka Mana ya sogokuruza wacu Israeli, uhimbazwe iteka ryose. Uwiteka, gukomera n'imbaraga n'icyubahiro no kunesha n'igitinyiro ni ibyawe, kuko imbere ibiri mu ijuru n'ibiri mu isi ari ibyawe. Ubwami ni ubwawe Uwiteka, ushyirwe hejuru ngo ube usumba byose. Ubutunzi n'icyubahiro ni wowe biturukaho, kandi ni wowe utegeka byose. Abantu benshi bashobora kwibaza kuki twahisemo iyi topic ijyanye n'umurimo, kandi turi mu rugo, turi muri confinement.
isi yose ntabwo bashobora kujya mu mirimo kubera yuko bahuye n'ikibazo cya coronavirus. Iyi coronavirus ntabwo idukanga kubera yuko umwami wacu Yesu Kristo yitwa Jehova Rafa, idokiteri w'abadokiteri. Iyo urwaye ukamuhamagara igitangaza kirakoreka, ko izina rye ryitwa igitangaza. Reka rero twubahirize amabwiriza ya Minisiteri y'Ubuzima, ibyo leta ivuga: kuguma mu ngo, gukaraba intoki no kwirinda kwegerana. Niyo mpamvu tutaterana, kuko duteranye twakwegerana umuntu akanduza undi. Reka rero niduhe icyuho umwanzi Shetani, ahubwo turebe icyo twakora kugira ngo dukoze umwanzi Shetani isoni, kuko Imana yacu mu bihe biriho biza umuti ugiye kuboneka. Hagiye kuboneka inkingo n'abantu benshi urabona baro barakira mu Rwanda. Ibyo byose Imana iratwereka yuko irikoresha abaganga bacu, irakoresha igihugu cyacu, igakorera ibintu byiza cyane, kuko twari dufite abarwayi benshi kandi ubu ngubu tukaba dusanga hafi 1/2 kimaze gukira. Urumva rero ibyo ni ibintu byiza cyane kandi tubishimire Uwiteka. Reka rero turebe ibintu bijyanye n'umurimo. Ibintu bijyanye n'umurimo kuki tugiye kubivugaho, kuko ushobora kuvuga ku murimo wawugiyeho cyangwa ukavuga ku murimo utawugiyeho. Ugiye utawugiyeho ntabyo ugomba kwibaza ku murimo ukawutekerezaho. Ariko umurimo ni iki? Biblia, ijambo ry'Imana rivuga ku murimo. Igihe imaze kuvuga ku murimo, ryabanje rivuga ku mwami wacu Yesu arema ijuru n'isi. Irabanza gutangirira igice cya mbere kugeza ku murongo, igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 31, ugakomeza no mu gice cya kabiri kugeza ku murongo wa 3, tubwira ku bijyanye n'umurimo. Umurimo, Imana irema isi n'ijuru, yarabanjije irema isi, ntabwo yari iriho, yari idafite na forme, ntabwo yari ifite forme, mu kuvuga ntabwo yari ifite ishusho. Imana irategeka iravuga ngo habeho ijoro, habeho amanywa. Irangije irategeka itandukanya amazi n'ubutaka, irema isi n'ijoro. Irangije irema ibikoko, irema ibiti, amashyamba, irema izuba, irema inyenyeri. Irangije iza gusoza iremye n'umuntu. Ariko Imana irebye byose yaremaga, nk'uko waba urangije umurimo yasangaga ari byiza pe, ikava mu nsanze ari byiza. Rero ndagukangurira gukora umurimo unoze. Aho uzaba uri hose ujye ukora umurimo unoze, utitaye ku muntu, kuko iyo udakoze umurimo unoze ntabwo uzavuga ko ari mwiza kandi wapfuye. Ujye ukora umurimo unoze utitaye kuwukorera yuko aguhemba, ahubwo kubw'Imana, kuko Imana niyo yahaye abantu umurimo. Imana igenza gute? Ihamagara, ifata Adamu, iramujyana imushyira mu ngobyi ya Edeni. Yamushyize, imuha inshingano, iramubwira, Adamu, ujye uhingira uru ruzabibu, ujye uhingira iyi jaride, ubusitani. Nurangiza kubuhingira ariko ujye unaburinda. Iryo jambo ndarikunda cyane. Iyo bivuze ngo guhinga, ntabwo bivuze ko ugomba guhinga. Ibyo dukora byose tuba turi duhinga. Guhinga bisobanuye umurimo. Iyo Imana yaguhaye, tuvuge ngo uyobore ikigo runaka, ibiguhaye kugihinga, kubera ko operation zose ukora ni nko guhinga. Ibyo uzakora byose bishobora gutuma bikurikiranye na vision y'iyo company, byose ukabishyira mu murongo uburyo uhinga. Harangije ngo uburinde. Kurinda bijyanye na management. Iyo manager ntabwo ugomba gukora mismanagement. Ni ukuvuga management nziza, ni ukuvuga urakora ku buryo uwo murimo wawe utera imbere. Imana irangije iravuga ngo uzajye urya imbuto zose zo muri ubu busitani. Icyo ni igihembo. Ndakangurira abakoresha bose yuko bajya biruhuka guhemba abakozi babo.
ntibagerageze kubandura. N'ubu ngubu turi muri ibi bihe bikomeye bya coronavirus, aho abantu badashobora kujya mu murimo. Wibuke ko umuntu yagukoreye imyaka myinshi, nawe umwibuke umuhe akantu. Ariko noneho twagiye ubuntu tubona ikoranabuhanga. Wowe ukora uri mu rugo, ufite ikintu wakorera akazi kawe kugira ngo gatere imbere, uri mu rugo ukoresheje ikoranabuhanga, internet irahari, kora uburyo uteza imbere ikigo cyawe. Iyo ikigo cyawe giteye imbere, ntabwo uri ukorera umukoresha wawe, ahubwo uri ukorera Imana, kuko Imana niyo yashyizeho yaremye isi n'ijuru. Ibiri mu isi no mu ijuru byose ni iby'Imana. Ari abantu ni ab'Imana, ari abayobozi ni ab'Imana, ari ibyo dutunze, za kampani zose dutunze, ibifaranga byose dutunze, imikumbi yose dutunze, imirimo yose dutunze, byose ni iby'Imana. Ikikora igenda itandukanya abamanager, igashyira buri mu manager mu kigo runaka, manager mu kigo runaka, kaguha ibyawe kwikorera, kaguyaho imikumbi, gahunda ngo wowe ujye uhinga, gahunda ngo wowe ujye ukorana internet, ikoresha ikoranabuhanga, undi ukoreshe communication, undi ukoreshe ibyo ukoresha byose. Imana niyo yabishyizeho. Rero ndakangurira abakristo bose mu ngeri zose, ari abakoresha, ari abakozi, yuko tumenya yuko ako kazi ari ingobyi ya Eden Imana yatuteretsemo kugira ngo tuhakorere neza, tuhahinge, tuhatunganye, tukore ibintu byiza. Niturangiza duhembwe imbuto zivuye muri iyo mirimo. Rero kugira ngo nidutinde, ndashaka kubabwira news ibintu bigomba kubahirizwa kugira ngo umurimo dukora uba ufite ireme. Icyambere, Imana iravuga ngo umuntu wese udafite ikibazo cy'ubumuga wese agomba gukora. Iyo ni order y'Uwiteka. Kubera turemye mu shusho ye, aturemye ubwayo, nta n'umuntu n'umwe ari uwemera Imana, ari umukristo, atari umukristo, atari yaremwe n'Imana, ni ikiremwa cy'Imana. Imana itanga order ititaye ngo urakijijwe cyangwa ntabwo ukijijwe. Akazi kose nakuwiteka, kuko ibyaremye byose niwe wabiremye, kandi yabiremye kubwe. Ari umwemera n'utamwemera nuwe. Niyo mpamvu nguhamagarira ngo ujye ukora akazi k'abandi, ujye umanaja akazi k'abandi. Ni sosiyete witiriye ngo ni yawe, ariko si yawe, kuko ntabwo ari wowe wenyine igaburiye. Usibye no kugaburira abantu ukoresha, n'inyoni zirarya kubera iyo sosiyete. Igihugu kibonamwo imisoro kubera iyo sosiyete. N'uyi mismanaginga urabura usubiza inyuma igihugu. Ariko none nukora neza urateza igihugu imbere, kuko imisoro yawe irubaka imihanda, irubaka amavuriro, irubaka ibitaro, irakora ibintu byiza, amashuri n'ibiki. Ibyo byose ntabwo bijyaho umwana w'umuntu umwe, bijyaho abana b'Abanyarwanda bose, abo bava bakagera, n'abanyamahanga mbega bari mu Rwanda nabo barabenefitinga. Niyo mpamvu uhamagariwe kugira ngo ukunde umurimo, uwo murimo uwukunde kandi uwukore. Ukora utivovota, ukora utagira ingingimira n'imwe. Abantu benshi bavuga ngo umurimo ngo ni ibihano Imana yahaye abantu, ariko sibyo. Biblia irabivuga neza yuko ihamagara Adamu kugira ngo ajye mu busitani abuhinge, narangiza aburinde. Nta n'umugore wari waremwe, nta n'umwanzi Shetani wari wakaje kugerageza Adamu na Eva, ariko yatanze amabwiriza avuga ngo nimuhinge ubusitani, nimurangiza kubuhinga munawurinde. Irangije bagenera n'igihembo, baravuga ngo imbuto zivuye muri ubwo busitani muzirye. Cyo ni igihembo, kuvuga salere igomba kuboneka. Iyo umuntu yakoze agomba guhembwa. L'ouvrier mérite son salaire. Niyo mpamvu dushaka kugenda tureba noneho icyo gihe Imana yabishyizemo ki ibyo bintu yavuze. Yarabanje iravuga ngo Adamu, jya muri Eden uyihingire, nurangiza uyirinde,
nurangiza urya imbuto ziri muri Eden nk'umushahara. Ariko ntabwo yamubwiye ngo ndabikweguriye ngo bibaye ibyawe. Nta hantu na hamwe uzasanga Imana yararemye Eden iyihereza Adamu namubwira ngo yitwara ibi yawe. Oya, yamubwiye yiyobora, hinga no kuvuga kora. Imirimo yose uzasanga abantu bose bakundiye muri kora. Mwibyo byo guhinga uzasanga wowe muri department zose zihari, tutangiriye kuri deje w'ikigo hinga, tukurikishe umudeje ukurikiyeho ibari dipiti hinga, tukera aho ngaho turajya mu departement atandukanye, tugiye muri departement ya operation hinga y'urubikora. Ariko operation igomba kunganirizwa na accounting department, aho ujya gukora imibare, abantu bakora imibare bari barahinga. Aho uri muri IT urahinga, uri muri human resource ashakisha abakozi beza bashobora gukora neza, arahinga. Ubikore neza, utavangura, ubikore neza, utoranya mu muntu bifitiye ubushobozi kugira ngo akazi l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Iyo rero utabikoze neza, ntabwo ufitanye ikibazo na nyiri ikigo cyangwa n'ukuri icyo kigo, aho ufite ikibazo n'Imana, kubera ko ntabwo uri inyangamugayo. Rero ijambo ry'Imana riravuga mu Batesalonika igice cya 2 abakabiri igice cya 3 umurongo wa 10, baravuga ngo udakora ntakarye. Iyo rero ushatse gukora ugakora cyane, ni lazima ugomba kubona imbuto zivuye muri uwo murimo ukarya. Ariko noneho udakora ugashaka kurya imbuto ugura umujura. Rero udakora ntakarye. Ibyo ni Imana ibivuga muri iryo jambo. Iryo jambo ni ijambo ryiza cyane, rikangurira buri muntu wari wese. Ndabwira abakristo n'abanyarwanda bose banyumva n'abandi bose bazakurikirana mu isi yose iyi nyigisho, nuko tutagomba kuba abanebwe, tugomba gukora. Urebye ibihugu byateye imbere nuko bakoze cyane, barakoze ijoro n'amanywa bitera imbere. Ngo noneho twese tukifuza ko baduha imfashanyo zivuye ku misoro yabo, kandi natwe dushobora gukora cyane, ahubwo akaba ari twe tubafasha. Reka abanyarwanda, abakristo bakangurire gukora cyane. Imana yakoze iminsi 6, iyo minsi 6 yiba yarakoraga ijoro n'amanywa, ibyo birayireba. Ariko iyo minsi Imana yarakoze cyane irema iyi si twita ngo ni yacu, kandi atari yacu. Iyi si Imana niyo yayiremye, irayiremera, irayitunganya, tuza gusanga natwe mu byo yaremye turimo. Irangije itushyira muri iyi si kugira ngo tuyiyobore. Iremye umuntu n'abavuga ngo uyobore ibindi byose, aho kuyobora ibindi byose si uvuga ngo ni ibyawe. Rero ni ukuvuga ngo umushahara uhembwa, ibyo ukora byose, nibyo wuhira, nibyo uvuga ngo ufite amazu, ufite amamodoka, ufite ubutunzi, ufite uritangura umukire cyane, ntabwo ari ibyawe, ni ibyo Uwiteka. Kuko uraho nk'umumanager, turaba manager mu byacu, ibyo twita ngo ni ibyacu, turaba manager. Niyo mpamvu Imana idusaba ngo tubikorere cyane. Iyo utabikoreye cyane nta mbuto ziboneka. Iyo zitabonetse habaho ikibazo kihe, inzara iratera. Rero hari ingaruka. Aho Imana ivuga ngo muri Abatesalonika bakabiri umurongo wa 3 igice cya 3 umurongo wa 10, ngo udakora nakarye. Reka rero nitube muri abo ngabo tutarya, kuko iyo udakora ntabwo urya. Rero ikindi cya kabiri baravuga ngo umurimo wawe ukora ujye uba umurimo wesha Imana icyubahiro. Ntabwo ari umurimo ukora kugira ngo wirate ku bandi cyangwa ubibiki, ariko cyangwa ngo urebe uwukorera ashobora no kubukorera umuntu agutoteza muri ako kazi, atishimira n'ibyo ukora kandi ukora ibyiza. Ariko wowe urumva umeze ute? Wowe n'Imana yawe, ako kazi ukora usanga koko ugakora neza ku buryo wakwiha amanota yatuma uvuga ngo uramerita kuba wicaye kuri uwo mwanya, cyangwa uraho ngaho gusa unengeka?
Imana rero ntabwo ishaka umuntu unengeka akazi, irashaka umuntu ukora akazi akagakora neza atinya Uwiteka, kuko niwe nyiri Edeni, niwe nyiri ako kazi uri gukora. Kuko ako kazi kagomba kuba ari akazi gatunze wowe, kakaba gatunze n'abandi benshi. Iyo rero ari ako kazi gatunze benshi, gatunze wowe n'umuryango wawe, ni ukuvuga kaba gatunze n'igihugu cyawe, kuko udasoze ntabwo igihugu cyabona umusaruro. Amena. Rero ikindi cya gatatu, akazi kawe ugomba kugakora n'umutima wawe wose. Umutima uvuze ubugingo, umutima uravuga n'ubwenge, umutima uravuga n'umutima nama wawe, conscience. Iyo ukoze umurimo utawuhaye agaciro, ntabwo ubona na gato umusaruro. Iyo habuzeho umusaruro rero, urumva ntabwo uri gukora inshingano z'Uwiteka, kuko wumvise neza ko umurimo atari uwa bose utekereza uzi. Boss the boss ni Yesu. Iyo umurimo wa Yesu ukoze neza, imigisha ikutembaho, iraza ikakugendaho, ikakugeraho. Rero ikindi cya kane umukristo agomba kureba, agomba gusaba Imana ubwenge, kuko umurimo ugomba gukoresha ubwenge. Iyo hinga udafite ubwenge, ushobora no kwitema n'isuka, ushobora kwikomeretsa. Rero bivuze iki? Ibyo wize byose bishobora kujya ku murongo, warwaye umutwe kuva mu gitondo kugeza nimugoroba. Abarwaye corona bari mu bitaro ubu ngubu barakora. Oya, iyo usenge Imana ibwire ngo dore akazi wamaye ndakagushimiye Mana, ariko icyo ngusaba mu bwenge bwo kugakora. Icya mbere, nshimisha abankoresha. Icya kabiri, ngushimishe wowe Mana. Icya gatatu, mbonemo n'umusaruro utuma nshobora gutunga urugo rwanjye, nshobora gusagurira kubona umusoro nanga mu gihugu cyanjye, nanga icya 10, nkatanga amaturo, nkafasha n'abatishoboye. Ume kuba umubitsi wawe Mana, abari gusenga, kubera ko iyo udasengera ubwenge ntabwo ubona. Urabizi neza ko Salomon yasenze ubwenge, amaze gusaba Imana ubwenge, Imana imuha n'ubutunzi. Ntushobora kugira ubutunzi udafite ubwenge, kandi ushobora kubona ubwenge utabusabye Uwiteka, kuko Uwiteka niwe ubutanga. Dutandukanye ubwenge n'ubumenyi, kubera ko ubumenyi ubwiga mu ishuri ukabubona, ariko ubwenge ni Uwiteka ubutanga. Hari abantu benshi bize badafite ubwenge, kuko badafite Uwiteka. Kumenya Uwiteka niko kugira ubwenge. Iyo ufite ubwenge buturutse ku Uwiteka, ntacyo utabona. Bika rero kuva none ujye umenya umwanya, ufata umwanya usengera akazi kawe, kugira ngo Imana iguhe ubwenge bwo gukora neza, kugira ngo ushobore gushimisha umukoresha, kugira ngo ushobore no kubona umusaruro. Kuko abo bose batanga, ntabwo batanga iyo wagiye guhinga, nta muntu n'umwe uzabona utuma imvura igwa atari Yesu. Nta n'umuntu n'umwe uzatuma izuba riva hatarimo Yesu. Mu bahinzi barabizi neza, kugira ngo ibihingwa bibone ibyo bita photosynthèse, nuko habayeho izuba. Iyo nta zuba, ibyatsi ntabwo bishobora kuba icyatsi kibisi, ntabwo bishobora, ari ibintu byinshi bibura. Ntabwo ndi expert mu bintu by'ubuhinzi, ariko hariho ibintu bikiya tuba twarize mu mashuri tubanza, tubwira ukuntu tugomba kubyitwaramo. Ujye ubona umwanya ushimira Imana uko wabonye akazi, kandi iguhe ubushobozi bwo kugira ngo ukunda abandi, unakunda Imana, kuko Imana niyo itanga akazi. Ujye ugaragaza urukundo, ugaragaze nuko Imana ifite uruhare mu kazi kawe. Iyo utabigaragaje ibyo byose, ntacyo akazi kaba kakumariye, kubera ko ntabwo uba indashima, kuko akazi uriho abantu benshi bagakora kandi bakakakora neza no kukurusha, ariko Imana yaragushyize kubera impamvu. Rero iyo utashimiye Imana muri ako kazi, ngo umenye, ugire umwanya ushimira Imana,
ariko ugirira neza inshuti n'abavandimwe, abashonje, abarushye n'abaremerewe. Ufite amafaranga ubu ngubu akwirunze muri konti, ariko hari abapfa n'inzara mu ngo zabo. Ubu ngubu urebye Imana ibyo yakugiriye ukavuga ngo ndi umubitsi wawe Mana, reka noneho nohereza umuntu ushonje amafaranga make kuri konti kugira ngo nawe ashobore kurya. Imana iranezerwa ko hari umuntu ukize inzara kubera wowe. Icyo gihe ako kazi kawe kazaba gafite imigisha, uzakahoraho. Ikindi, ugomba gusengera ibyo bita imigisha, ugasengera na favere, ibyo bita favor mu kazi kawe. Kuko ushobora kujya mu kazi kaba nkaho koko ari ikibazo uhuye nacyo. Muri ako kazi ushobora guhura n'igikota kijyanye n'umukoresha wawe. Hari abakoresha batishimira gusa gukora neza, ahubwo ashobora kukwanga kuko wakoze neza, kuko bagukoresha ntabwo aba ari bo ba nyiri company. Ushobora gusanga ukoreshwa n'umukoresha, ahubwo noneho wajya gukora neza aho kugira ngo yishimye uko ukora neza, ahubwo akakubonamo competitor. Ugasanga ako kazi aho kugira ngo kagushimishe, ahubwo ugasangamo ibikomere bidasanzwe. Rero ujye wibuka gusenga Imana kugira ngo iguhe favere muri ako kazi, iguhe imigisha muri ako kazi, nirangiza iguhe imbaraga zo gukora ako kazi. Nurangiza ugakora buri munsi ushima Uwiteka yuko wagakoze, yuko utagize umuntu mugongara mu kazi. Utahe ujye mu rugo, zagira umwanya wo kujya tubaha ibyanditse. Ngaho ushobora kwisanga mu Bafilipa igice cya 4, mu Bafilipo igice cya 4 umurongo wa 6 kugeza ku wa 7, aho birakubwira uko ugomba gusaba favor ku Mana, ugasaba blessing ku Mana. Ibyo byose iyo bibonye nawe ushimira Imana. Haleluya. Reka turangize tuvuga ku bintu bijyanye n'umunsi wa 7. Umwana yaremye isi n'ijuru, irema iminsi 6. Wa 7 iraruhuka, niyo bita sabato. Njya mumva bavuga ni nyuma umuntu agomba kugira igihe aruhuka. Iyo utaruhutse ugera ahantu ukaba udafite umusaruro. Niyo mpamvu Imana yararebye iravuga ngo ibe ibintu byose byabaye byiza, yakoze iminsi 6 iruhuke. Irangije iwe Yezu uwo munsi wa 7 kugira ngo abantu baruhuke, ubigira igihe cyo kuruhuka. Usenga Imana, ushima Imana, uvuge ngo iki cyumweru cyahise gute, ukore bilayi cyumweru cyashize, uvuge ukuntu wakoze, ubwire Imana, uyibwire ngo Mana warakoze. Kuko benshi bashatse kujya mu kazi ariko bahuye n'impanuka, amaguru araparitse mu bitaro hirya no hino, ntabwo abo ngabo bagishobora kujya mu kazi. Kuko ugiye mu kazi Imana niyo iguha ubushobozi bwo kujyayo no kugerayo, ni nayo iguha imbaraga zo kugira ngo ukore. Niyo mpamvu ugomba gushimira Imana igihe cyose washoboye kugera mu kazi. Icyo gihe iyo umaze kubikora ibyo byose, Imana iba yaguhaye imigisha, ikagutangiza wa mbere k'indi cyumweru gitangiye, naho bikamera nk'uko nguko. Ubwo umurimo wawe uzaba ari umurimo unoze ushimiye Imana. Imana iragukangurira ngo ukunde umurimo. Imana niguha, niyo nyiri ibintu byose, niwe boss, the boss. Shareholder wabaye shareholder ni Yesu. Ni ukuvuga igihe uzaba ufite company runaka, ujye ugira umwanya ushimira Uwiteka ko iyo company ihagaraye, kuko benshi barahomba. Igihe uzaba ufite akazi muri iyo company, ujye umenya igihe ushimira Imana kuko ntabwo ari wowe baremeye iyo company. Hari abantu benshi bafite ubushobozi bwo kuba bakora mu mwanya wawe, ariko Imana yahisemo ko uhagarara kuri uwo mwanya, uhagararemo neza. Rero kandi ujye ugira umwanya wo gushimira Uwiteka. Reka noneho turebe iyo wakoze ubona iki. Iyo wakoze ikintu cya mbere ubona umusaruro. Muri uwo musaruro ushobora kuba ari umusaruro uguhemba ku kwezi, cyangwa ushobora kuba ari umusaruro uguha ibintu ibintu. Ibyo bintu birangira ari iki? Ubigurishije ukabona amafaranga. Iyo rero ari umushahara, buri kwezi umushahara ujya kuri konti yawe. Kenshi baba bagufashije bagakuraho amafaranga ya leta bita TPR cyangwa taxe professionnelle cyangwa pays. Amafaranga barayafata ni hafi 30% akajya ku konti ya leta. Icyo gihe leta nayo ibifashe umusogongero ku kazi wakoze, kubera ko leta n'umubyeyi.
igikurikiyeho ni iki? Amafaranga araza akajya kuri konte yawe. Iyo amaze kugera kuri konte yawe, ugomba kumenya uburyo ukoresha amafaranga, kuko ayo mafaranga ni umusaruro uturutse mu murima utari uwawe. Kuko ayo mafaranga ni umusaruro uturutse mu by'Imana yagushinze kurinda, ikubwira ko ibintu byose ni ibyayo. Rero irashaka ko nawe uri uwayo, niyo mpamvu yakoresha, ariko irashaka uyakoreshe neza. Iyo umaze kugeza mu mafaranga mu rugo, urapfukama ugasenga ugashimira Uwiteka. Kuko abantu bose bakora ntabwo ariko bahembwa. Hariho n'abakora bakabambura, hariho n'abatinda guhembwa kuko habuze ubushobozi, ariko wowe wayabonye. Urapfukama ugashima Imana ngo Mana urakoze kuko umpaye umushahara, Mana urakoze kuko umushahara wanjye ugezeyo. Ariko noneho iyo bimaze kugera uko, ukuramo icyacumi cyawe. Ntabwo bavuga ngo icyacumi ngo ni cy'umurokore. Icyacumi n'umupagani agomba kugitanga. Icyacumi n'utemera Imana ayemera kugitanga, kuko Imana niyo yamuremye, ni nawe nyiri umurimo. Wowe uracyahari kuri uwo murimo by'agateganyo, kubera ko Imana igufitiye imbabazi, irabizi ko ejo cyangwa ejo bundi uzaza. Rero tangira utange icyacumi, nawe utakijijwe ugitange, kuko Imana niyo yaguhaye umwuka wahumetse ujyayo, niyo yakurinze gukora impanuka, ni nayo yaguhaye imbaraga n'urware korona ukaba uriho ujya gukora. No kuvuga mu byo ukora byose Imana ifite umugabane. Muri uwo mugabane rero nakubwiye ngo uyihe icyacumi. Hejuru y'icyacumi ntabwo urangiriza aho gutanga, kuko ugomba gutanga ku bitari ibyawe. N'ibyo utanga si ibyawe, kuko iyo utabigira ntiwatanga. Uratanga n'amaturo. Iyo umaze gutanga amaturo ntuhagararira aho ngaho, utanga n'iki? N'abandi. Ibyo bita donation. Ushobora guha ibyo bita ushobora guha umuntu uwo ari we wese, uturanye umeze nabi, ushonje, ibiki byose ugomba gutanga. Ugomba kugira ubuzima butanga, kuko Imana yakunze abantu cyane, iba umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo. Imana ikiri imbere gutanga. Iyo udatanga nta bumana uba ufite muri wowe. Reka rero nkubwire, icya mbere ugomba kumenya kumanaginga amafaranga wabonye ko saa yawe. Icya kabiri, ugomba kumenya yuko amafaranga usigaranye yose utagomba kuyarya ngo uyarangize. Abantu baravuga ngo noneho yose kwarangiye, yose kwarangiye ariko naryawe ririmo. Ni by'ubuntu kuko wabibonye, twabibonye ko nta n'iryawe ririmo muri aya mafaranga. Icya mbere, ufite umuryango utunze, ugomba gukuramo rasiyo utunga ukwezi kose. Wamara gukuramo rasiyo, ariko ugakura rasiyo iri proportionnel n'amafaranga wasigaranye. Ni urugero, ibihembwe 100,000 umaze gukuramo 10,000 by'icyacumi, usigaranye 90. Kuramo irindi 10 urishyire kuri banki, kuri konte yawe muri sako. Nurangiza kubika ayo mafaranga muri banki, kuri konte yawe 10,000, uraba usigaranye 80. Urebe noneho ibyo kurya ni ibiki. Yenda urasanga ibyo kurya bitwara 50,000. Good. Hasigaye 30. Ayo 30 ntabwo yakinisha, kuko nayo saa yawe. Ujye umenya ko ayawe saa yawe. Fatamwo amafaranga makeya, urebe n'ikinyeneye kindi. Abana bakeneye imyenda, abana bakeneye televiziyo, bakeneye ibyo kurya, nkeneye kuzigurira imodoka, nkeneye kuzagura ibyo ari byo byose, icyo ari cyo cyose waba ukeneye. Ufate ibyo 30 ubibike kuri konte yawe, witeganyiriza yuko urushaka kugira ikintu ugura vuba vuba. Urumva uko menshi ni wowe uyatwaye n'ubundi, ariko ayo yose ubitse kuri konte ugomba kuyarinda neza. Utabika rero abafite ikibazo. Niba utabika ufite ikibazo n'Imana. Hariho abantu baza bwa mbere agafata amafaranga yahembwe, iba yaryaga ibishyimbo agahindura regime, akarya inyama kuva itariki ya mbere kugeza ku ya 30. Hariho abantu bazi ko kurya inyama ariko kurya neza cyane.
kandi Imana yaduhaye ibintu byinshi dushobora kurya. Hari ibyo ugura amafaranga menshi n'ibigura amafaranga make. Umenye kumanaginga ibyo ugura urya, urebe ibigufitiye umumaro, urebe ibifitiye umumaro n'intungamubiri umuryango, ariko umenye n'urwego urimo. Urye ibijyanye n'ubushobozi bwawe, nturye ibirengeje ubushobozi bwawe. Ils ne font pas vivre au-dessus de ses moyens. Iyo uriye ibintu ugafata lifestyle iri beyond, hejuru y'ubushobozi bwawe, urumva rero icyo ni ikintu kiba ari kibi cyane. Imana ntabwo itwemerera. Rero ndagukangurira kugira ngo ujye uzigama. Nituvuga kuri iyi topic yo kuzigama uyumve neza. Baguha urugero mu byo twasomye mu Migani igice cya 6:6 kugeza ku wa 10. Akubwira uburyo ikimonyo ntago kigira umutwaro, nta nubwo kigira umugapita, nta nubwo kigira umukontremetre, nta nubwo kigira umusi, ntabwo kigira ibiki, ariko kimenya igihe ari muki, igihe bigishoboka, igihe inzira ari nyabagendwa, kikagenda kigahaha, kigahunika, kikabona n'ibyo kurya, kikisagurira n'ibyo kurya, cyarangiza kigahunika. Igihe none igihe cy'imvura kije, ntabwo kiba kigishoboye gusohoka kuko amazi yagitembana y'imivu y'imvura, izaruhurura ubona izaciye ibintu. Rero cyo gifite ubwenge, kiba cyarahunitse, kikendera kikajya mu hehe, mu nzu yacyo, mu mugina wacyo, yange kikigumiramo, kikarya kuri ibyo ngibyo cyahunitse kugeza igihe ibihe bibaye byiza. Rero Imana iradusaba ngo tujye tugira umwanya wo kubika ku byo twakoreye kugira ngo tuzabikoresha igihe ibintu bikomeye. None ushobora gusanga kuri konti yawe uri umukozi ariko ufite 0 franc, nutandukanye n'umuntu utarigeze akora. Kubera iki? Warariye, urongera urarya, wembwa ibihumbi 100, ukarya ibihumbi 110. Biri kuvuga wakoze ariko wadiye ibirengeje ubushobozi bwawe. Kuba kurya ibirengeje ubushobozi bwawe ni nko kuba umujura. Rya amafaranga yawe udasa nkaho uri umujura, kuko Imana yaguhaye iyo responsabilité, irayaguha, iguha ubwenge, kandi ikakubwira ko igihe ubuze ugira umwanya ujye gusenga usaba Imana ubwenge uburyo wakoresha ubutunzi bwawe. Kuko abantu benshi bakoresha ubutunzi bwabo nabi, ugasanga butabafitiye akamaro, nibugirira akamaro wenyine, nibugirira akamaro n'abandi. Kuko ibyo ukora bigomba kuba bifitiye akamaro wowe, bikaba bifitiye akamaro umurimo w'Imana, bikaba bifitiye akamaro umuturanyi, bikaba bifitiye akamaro igihugu, bikaba bifitiye akamaro wowe wenyine, binakuzigamira ibyo uzakora igihe bizaba bikomeye icyo warya. Ndaguha urugero muri ibi bihe bya corona, igihe twese twicaye mu ngo zacu, turi muri confinement, ariko iki gihe nicyo gihe ugomba kwibaza, narakoze ariko nundi ndabura, nta kintu byakubwira, nta message byakubwira. Abavandimwe babamerewe nabi, uratangiye witabaza ku bantu. Umuntu wese witabaza nawe ari muri confinement. Urahamagara umuntu uri muri confinement ushaka kugira ngo usangire nawe ibyo yibikiye, kuko wowe utabitse. So si ikibazo kuko utazigamye, si ikibazo nukuvuga wariye nk'igisambo. Reka kuva none ujye ugira umwanya wo kwizigamira. Mubike udufaranga duke udushyire kuri konte yitwa epargne, ushyize kuri konte yawe yitwa kwizigamira. Iyo konte nujye uyikoraho igisa nkaho atari iyawe. Ufate ya mafaranga, yiba ari 10%, yiba ari 5%, yiba ari 20%, yiba ari 30%, uyashyire kuri ya konte. Igihe azagwira uzabone gutekereza kujya kugura imodoka, kugura umwambaro mwiza, kwigurira telefone nziza, kwigurira computer, kwigurira kamera, kwigurira ibyo wakora byose. Icyo gihe ufite aho uvana, uzanashima Uwiteka. Ariko igihe ukora ukabura igisambo yagena nagiye na kimwe uzashimira Uwiteka, kuko uhora umeze nk'umuntu udakora kubera ko ukoresha nabi ubutunzi bwawe. Reka
tuvuge ku bintu bijyanye n'umwenda. Mu bintu bijyanye n'umwenda ndashaka kubwira ko Bibiliya irakubuza gufata umwenda, ntabwo bikwemerera. Kereka ibihe hariho uburyo bubiri. Uburyo bwa mbere, ushobora kufita ubukode bw'inzu ubamwo, ukariha tuvuge urariha y'iguhembwa nk'ibihumbi 100, urariha ibihumbi 10 ku kwezi. Yiba ibyo bihumbi 10 ubiriha ikaba ari muri depense zawe ukora z'ukwezi, Bibiliya irakwemerera yuko wagenda ugafata umwenda ukagura inzu, mortgage. Iyo nzu ayo wishyura ku kwezi nagomba kurenga ayo wakagombye kwishyura ubukode, kugira ngo ntuiteze ibibazo byo kutabona uko ubaho, ukabaho nabi. Urafata umwenda ujyanye n'ubundi na depense wakoraga yo gukodesha, ukabona inzu ku bihugu bitanga mortgage, hari abatanga n'imyaka 20-30. Icyo gihe cyo ntabwo ari ikibazo, wafata iyo mortgage. Urumva ni nk'ubukode, ni nk'uko wafata inzu ukayikodesha. Ariko kuza kava ngo ngiye gufata inzu ya miliyoni tuvuge 100 kandi udashobora no kubona miliyoni 10, ubwo ubushaka kubaho imibereho itajyanye n'ubushobozi bwawe. Imana rero ntabwo ibyemera yo gufata iyo myenda, kuko umwenda iyo ufashe wiyongeraho intérêt, arizo nyungu za banki. Iyo imaze kwiyongeraho biba gute? Biraza bikakubera umutwaro. Iyo imaze kukubera umutwaro, akazi karagusharirira, ahubwo gusigara utishimye yuko ako kazi gafite icyo kakumariye. Reka mubwire, udufata umwenda wabanje kubitekerezaho, wabyizeho. Niba ufite umwana wiga ukabona ashaka kwiteza imbere, cyangwa wowe nyine ushaka kwiteza imbere mu buryo bwo kwiga, nabyo wafata umwenda, kubera ko urazigama muri wowe, urainvestisa muri wowe. Ariko noneho uburyo bundi bwa kabiri bw'umwenda ashaka kubwira, Imana itashaka. Imana ntabwo ishaka mujye gushaka umwenda wo kugura ibishyimbo, umwenda wo kugura inyama, umwenda wo kujya kugura inzoga, agatabi, n'abangurumogi, kajya kugura urumogi, kajya kugura inzoga, agasinda. Ibyo ntabwo Imana ibishaka. Ngugura umwenda mwiza urengeje urugero, ambara imyenda ijyanye n'urugero rwawe, ambara imyenda ijyanye n'ubushobozi bwawe. Urajya gufata umwenda wiki. Ibyo ni ibintu bavuga ngo biba depreciated, ukuvuga bigenda bitagaciro umunsi kundi. Uguze imodoka none iri kuri top, ariko uzerere mu myaka 5 izaza uzasigara ariyo modoka mbi mu mujyi. Umva rero, iba warashyizemo, warashoye mu modoka, warahombye. Iba wasoye mu bintu bitagufitiye akamaro, nko kurya ibishyimbo n'ibijumba, igihe uzahurara rimwe uzahuruta, inzara izongera ikugaragareho. Rero gerageza urye ibijyanye n'ubushobozi bwawe, ntiwirukanyire gufata umwenda. Abango gufata umwenda ni ugushaka kubaho ubuzima busumba ubushobozi. Ibyo rero ni bibi. Imana ntabwo ishaka ngo ubeho ubuzima busumbye ubushobozi bwawe. Ujye uzamuka mu ntera, nuko urya, nuko wambara, n'ibyo utunze bizamukane n'ubushobozi bwawe. Umushahara wawe uhembwa, yiba wazamutse, zamuraho gatoya. Yiba waryaga ikiro k'inyama, none urya 2, nta kibazo uko byazamutse. Ariko none yiba wamanutse, ufata igice cy'ikiro. Njye mukoresha ubwenge mukora ibyo bintu. Rero bene data, ibyo bintu byitwa umurimo n'ibikomoka mu murimo si ibyacu, ni iby'Uwiteka. Mujye mugisha Imana inama kugira ngo ibabwire ukuntu mubyitwaramo, mubikore deshe neza, kugira ngo bigire akamaro igihugu, bigire akamaro itorero, bigire akamaro imiryango, bitugire n'akamaro mu hazaza ejo. Tukore epargne, twibikire amafaranga tuzakoresha mu bihe bikomeye nk'ibi bya corona. Dukoresha amafaranga, tubike amafaranga tuzakoresha igihe tumaze kugera mu zabukuru, twizigamira muri caisse sociale, yenda muri RSSB cyangwa
twizigamira utundi dufaranga kuri konte yenda twubaka udushinga dushobora kudufasha igihe tuzaba turi mu zabukuru. Iyo niyo nama nabagiraga, niyo mpamvu navuze none ku bintu bijyanye no gukora rero nibyo bikuha agaciro. Gukora ntabwo ari igihano, ahubwo gukora bizamura agaciro ubukora. Le travail anoblit l'homme. Iyo udakora ntabwo ugira agaciro. Buriya akazi kawe ukora niko kaguhesha agaciro, kandi uwagwaye ako gaciro ni Uwiteka, ko niwe wagwaye ako kazi, niwe nyine ako kazi, kandi niwe uzaza kukubaza nagwaye akazi wagakoresha iki. Abana barwaye bwaki kandi ukora, urahembwa fire ya mbere mu rumogi, fire ya kabiri mu nzoga zikaze ugasinda, iba itarangije mu sinzi ukajya mu ndaya, waba utagiye mu ndaya ukaba uri mu biki, mu rusimbi, mu bintu bitagwaye agaciro. Mu minsi mikeya ugasanga umeze kimwe, warakoze ariko umeze kimwe n'umuntu udakora. Hari abakozi bamwe usanga barutwa n'abantu badakora. Kubera iki? Yabuze ubwenge kandi ntabwo yagiye kubusaba. Ndagukangurira wowe wabaye ukonguko kugira ngo uze kuduhamagara tugufashe kwakira Yesu umwami n'umukiza, tugufashe kugusengera kugira ngo Imana igukure muri ubwo buzima. Kuko abantu bamwe barushye baremerewe ko batazi aho bava naho bajya. Arakora agakora cyane ariko akaba umukene kurusha abandi bose. Kubera iki? Ntabwo ufite Yesu. Wabuze Yesu, wabuze umujyanama. Ijambo ry'Imana rikugira inama. Ntusengere umurimo wawe, uzagira amahoro gute? Shitani ari hafi yawe arakurwanya, ntabwo ufite ubuhungiro. Ariko noneho abakristo nabo bakoresha intwaro zabo, basenge, bakurikira ijambo ry'Imana. Mukore cyane, mushimishe umukoresha, mushimishe aho mukora, banezerwe. Nurangiza no mu rugo rwawe banezerwe, kubera ko ibyo wakoreye byatashye mu rugo. Imana ibaho umugisha. Mwami n'umukiza, ushaka kwakira Yesu umwami n'umukiza, urasubira muri aya magambo: Mwami Yesu, ndi umunyabyaha, nje imbere yawe ndarushye, numvise ijambo ryawe numva ari inkozeho, kandi Mwami Yesu, ubutunzi bwanjye nabugize ubwanjye, ari wowe wabumpaye ngo mburinde. Kuva none Mwami Yesu, ngiye kukuyoboka kugira ngo umbere umujyanama, kugira ngo umbere inshuti, abari unyobora mu nzira nziza. Shitani, ndakwanze, mwanze n'ibyawe byose, kuko inama yawe ntabwo yabaye nziza. Wanyohereje mu busambanyi, wanyohereje mu businzi, wanyohereje mu bujura, wanyohereje mu bintu byinshi byatumye nakaza umwanya. Kuva none ndakwanze. Mwami Yesu, unsibe mu gitabo cy'abarimbuka, unyandike mu gitabo cy'ubugingo. Kuva ubu ndi uwawe. Amasezerano nakoranye n'umwanzi Shetani ndayasheshe. Amasezerano nakoranye na Bayali ndayasheshe. Mwami Yesu, ndi uwawe. Unyandike mu gitabo cy'ubugingo, unsibe mu gitabo cy'abarimbuka. None n'iteka ryose nzabana nawe, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Mwanya mwiza wo gusengera abarwayi. Mwami Yesu, muri aka kanya kadasanzwe aho igihugu cyacu n'amahanga bahuye n'indwara ikomeye ya coronavirus, indwara yabuze imiti, indwara yandura bidasanzwe. Mwami Yesu, ijambo ryawe riravuga ngo uri Jehova Rafa, dogiteri w'abadogiteri. Impamvu muri aka kanya nguhamagaye kugira ngo ugenderere abanyabwenge, ubahe umuti, ubaho urukingo kugira ngo bavumbure. Mwami Yesu, ndakwereka igihugu cyacu cy'u Rwanda kugira ngo Mwami Yesu ukigenderere ku buryo budasanzwe, kugira ngo iyi ndwara niyanduza abantu benshi. Uduhe gukomeza kubona abantu bakira, kuko urabishoboye. Ni wowe dogiteri w'abadogiteri, urakora kandi uravuga bikaba. Niyo mpamvu tukwitabaje. Genderera Afrika n'isi yose kugira ngo Mwami Yesu
bose bari mu ngo bifungiranye bamenye uko uri umwami, bamenye uko utabara. Nta gihe utaserutse, useruka mu gihe bikomeye. Waravuze ngo uzaguhamagara ngo nabaza nzagutabara, ngo nkwereke ibanga rihishe. Muri Yeremiya 33:3. Rero mwami Yesu, nanjye nk'umukozi wawe ndaguhamagaye, ndagutabaje kugira ngo utabare igihugu, utabare amahanga, utabare abakristo, utabare n'abatakuzi bose, kugira ngo mwami Yesu babone uko ukuboko kwawe ari kugari, kugira ngo mwami Yesu amavi yose apfukame kandi bose bazavuge ngo uri Imana. Ugendera mu bantu bafite ubwenge kugira ngo mwami Yesu umuti uboneke, kugira ngo mwami Yesu urukingo ruboneke, kugira ngo mwami Yesu abari mu bitaro bakire batahe, ngo tuzabona igihugu cyacu gitashye gifite intsinzi, nta muntu n'umwe wapfuye, bose batashye. Nkuko tumaze kugira 50% irenga y'abantu bamaze gukira, tuzashira izina ryawe. Reka kubaho kwa kubare na buri muntu wese wakurikiye, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo dusenze, amen. Mwami Yesu, turakwereka mwami Yesu n'abantu bakiriye wowe nk'umwami n'umukiza w'ubugingo, kuko uri Imana itanga ubugingo. Bagukunze, bakwiyambaje, kugira ngo mwami Yesu muri aka kanya bakubone batura, bakubone uri muzima, winduka mu buzima muri bo, bahindurira ingeso, bavane mu byaha, bavane mu ngeso mbi, bavane mu mitego y'umwanzi Shetani. Ahubwo mwami Yesu bakubone bakira agakiza, basibe koko mu gitabo cy'abarimbuka, ubandike mu gitabo cy'ubugingo, kuko uri Imana itegeka. Ibitabo bibiri, iby'abazarimbuka batakuzi niba n'abakuzi, kitwa igitabo cy'ubugingo, abariho ubandika, kugira ngo mwami Yesu igihe uzaza gufata itorero ryawe ugiye kurizamura, bazabone nabo bazamuwe, bazasigare nk'abandi. Izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo senze, amen.